Ubu ni ukugenda atangira gufungura saa 10, nkabona akabari kakaba kajya karahaba kafunguye. Aho Byane ngaho. Kuvuga ngo ndagenda ndyamire nkaba abagore baba bageze ubwo nshaka gukora ubu ni inzu yanjye nkayivugurura nkayigira inzu. Uza agacupa ka mu gitondo. Kubyuka sha rushushe. Reka nkubwize unukuri. Aragashuhe. Nigeze kujya kwa Kamari saa 10 mvuye ku Ako Kamari gasigaye abidumbura amazi. Sukasuka mebeze. Ako Nta nubwo nanarunywa. Buriya buriya bari gukora ni ukwiyicira isoko, buruziga abakiriya banaza se buriya ari Uri kuruvuga urwankamera amazi. Ahubwo se Mukama, Ariko Mukama, abana- wabitekerezaho ukavanga urwagwa ukajya urangura ejo ukarangura n'umusururu nyine Oya se wawe, urwagwa n'umusururu birajanagura ukumva. Uretse abantu bakunda umusururu. Bakundaga umusururu baza baraja mu barokoreya, hano ni mu ba Oya nyine ni rwa gundi guhiye. pagani sha. Oya, ntabwo turi abapagani nawe we. Aya nyine ni babandi bakanywaga gasomaga gake. Turi abasirimu. Tunywaga gake. Reba ibintu navuga, uyu nguyu no kuvumba, uyu no kuvumba. Mfite ayanjye. Oya. Mfite ayanjye, dore nta n'ubwo Ubu wanayasimbuka. nta n'ijana anagira. Ahubwo uyu kugira byemere ko njyewe mfite n'amafaranga, mumpera icupa banarinyishyuze. Ndasengera, ntabwo ndi nkawe. Njye nawe nibwo nagusuhuza. Ndasengera, Nugurira ntabwo rimwe ndi nkawe. ndanakugurira abiri. Ariko hari muhaye kugira ngo abyemere. Ariko rizane mukora. Oya, njyewe ndabyishyura. Agura. Oya. Ishyura mbere. Nishyure mbere. Ishyura mbere. Akunda kuvumba uyu Oya. nguyu. Ishyura mbere. Rero muramuyobewe ko bari kucyatsa. Wowe baranaruzanye sha. Zahabu yagenze. Arozanye. Baguhereze. Mukomere. Bakomeye cyane. Icyaka gihise kitwica. Uyu munsi muzanye kimwe se noneho? Tambuka neza utagwamwa. Hari kiraduhaza. Gutangira ni gake gake. Karibu. Simiyo. Rwose ngo njye hora. Uzi ukuntu izuba ryari ryatwishe. Ubwo nk'izi minsi nawe wajera. Naje ndi kwaka nagura umwanya. Ariko muzaze murazana n'ibindi byinshi. Ni ukuri kw'Imana, reka nkubwire rero Mariza, Mariza, reka nkubwire, ntuzagerayo ntuzibagirwe iby'iwanjye. Sinzibagirwa. Singo kandi ikindi Ntabyibagirwa. Ikindi dore muzaba muturanye na ka Wateye intebe gakobwa. neza, wateye intebe neza. Muzaba muturanye na ka gakobwa nteretaga uzura akabwira ujye ucika umugabo wawe nka nijoro nka saa 6, ugenda ukomanga ku idirishya ryawe. Wateguye tugakora Ukabwira ibyo utugambo dukora, tukabona ukabwira muganga utugambo mfite hano. twiza, ukabwira ngo uwo ni njyewe wagutumye, njye hari ikintu nagufashije, ibintu byose simbigufashaga, kuki wowe uri kumva ko uzabimfasha nkora iki ameza ayiwe Mana we. Mwese ubaye icyuza wiriza ahangaha hano, nyarutse nyarutse nyarutse. Ahubwo ikintu uri gutekereza, ibi bintu tube turi kubira. Oya, byose kura ugeze aho ngaho batunyuzamo ijisho, ariko se nka mama bari gufasha icy'umuntu ko ma. Tuzajya urakoresha nyoko. Ese mama kumfasha hari ikibazo kimwe? Cyane, wowe waje kuba nyina agashyira. Gira vuba sha. Ugasanga Ndi kugira ngo hano hantu ubukwe bwanyu buzajye kuba naramaze kuhakubita icyitwa ikosora. Ubu mwabaye kuki, mwabaye abanebwe guka? Ariko se ubu ariko umuntu aba Ubu muracahenereje kuva rirashemba karirenze. Kugira bigende bite kutari Mwagize vuba. Mbese njyewe rero ndi kwibaza Gufasha n'ibintu pose, wowe gufasha pose, gira vuba fanya mbiri. Kankwereke. Mwananiwe no kwigira. Kankwereke igitekerezo. Bigira gutyo nta kibazo. Ahasigaye murekeraho badasanga mu Muraho. kintu. Mukomere cyane. Ndabona mwaharyoheje. He, muhereho muhereho. Ay, cyangwa se meraho da uramwikuza kubera ko Cyari kavuyo. Ubu huma si ugutangira se, iyo muza munywa uko muzanywa uko muzanywa nuko bazarangwa. Ugakirata kagufashaga iki, nanjye nze Yewe. ndakagira. Ndaranyibutse. Ndabaza ahubwo nababazaga ngo mbazanire urwangahe. Wangaye sintuzi urwo utangaga we. Jeza dusogongere nk'umuntu waje ubwikoreye. Ahubwo banza dusogongeze turagura tumaze no kunywa. Jya nzanira icupa, ureke kuzana ibyo kutugongera, mpereza. Hari uguhera kuri 500 kuzamura. Mpereza we. Ese wamubwiye Igishaka mfite amafaranga we? amafaranga. Ntabwo iryanyu Njye mfite amafaranga. ryanyu rya menshi. Aguyemo bimba ya 600. Ngo nje nashakame n'iy'igihumbi ko nyafite. Ntibarigira. Ajayo. Ayafite rega, ntabwo meze nk'aho mwica. Mu rwa 500. Aje kwa Karori. Uretse gusa se waje mu kabari nta mafaranga ufite, wabonye amafaranga agurizwa mu kabari. Umuntu watugwa 500 ninde? N'uyu Mpereza. Ngo danse rwatsi. Ezane sogonyerere rate. Ko namwe nta byanyu. Sinasoma gake ntago. Abantu. Waguze. Goma. Mama we. Ariko ntago ndishe mukama. Anza narabishura. Mukama. Umva ngo da. Wino urebe hari udasenye umva nkubwira ariko ubageze mu kabari murasangira. Murasangira. Nasangira n'umupimye ko naho nshaka. Tuzana dusangira nyine. Sangira se wowe wagura ibyawe waje mu kabari n'amafaranga. Uzi ko yakongeza mwa. Si umugore gusoma karo gusubizamo tumara gusomana ngo turasubizamo. Mugura turagurirana nyuma. Mbaze. Nukuvuga nguriza nongereho ndebe Iyo turi kwanga no gusomya abantu nguriza nongere kuri Ruvugo ni njyewe nkamuraho ni njye wari wagutu izana rata twisomere ko ntarangiye kandi kubona ahubwo turasubirayo mu kanyara Simiyo aha hantu uzababwe bajye barahora barakama Numutsama omba ko turi kugusongora omba ko DMS ndamunegereje ni mumwe mwishuye umva Simiyo uyu ni wa mugabo sindago busa rero akamara gusoma abiri agatangira akivamo na ryabanga bamubikisha agatangira kubishyira hanze byose ubu rero sigaye naramenye ibanga sigaye mva mu rugo nabanje kurya uyikora mu cupa ukora mu bagabo ndaje ngobone mu ngo sigaye mbanza kurya akira ngo uhereze weho zana rata guda umutsama n'umutsama more muvugo nagiye guhita yivamo mu kanya ubundi iby'abakuru ni umutsama ukuna ari umutsama ndanyubute siko mbona bandangara banzi uyu muntu bamusomeje bamuhaga byinshi abaguze bari kubaha duke mukama ahantu mwaranguriye mujye murahora muraharanguriye bena mwisomereze mukama sangire musamuhereze karibu narasize ukuri gucuruza ni ugwabakira nkugurire kanze nkaho tagira ngo ndagusuzuguye nyaburi abantu basindaga ubusa mu ikotero abantu musindaga ubusa mu ikotero wampaye urwanjye umutsama neza urwanjye nanjye ndebera oya nyabuna ko ruharira gusa ukuri kusomeza ibi yishuye abantu uramwishurira ajya arenze urwa 200 ubundi uyu muhereza urwa 200 amafaranga nzanira nanjye ukuntu bigenda gukora ishiramo bamenamo ishira bamenamo mureke mbabaza ubundi muri mwe mwicaye hano hari udafite amafaranga yo kwisengerera utayafite haguruka asohoke nta n'uwabura n'amafaranga umugabo nunge bakaya nitwa abandi ariko ndaba ufite amafaranga ko wicaye mu bakiriya kurya nuko abandi hano ubu Simiyoni arayafite umuhanga wo kubikabika mu nda mugeni none se nyine ko cyamo oya utumwa nimukana mu mukama ko nakanga akabana ako nakanga uzi mukama nakubwiye ngo mfite amafaranga koko kwiyemera n'ubundi ndakuzi banza ndiyemeye mpaga ndebera we magana igikoma mama bakuzaniye uyu ni nta nubwo ajya akarenza uyu nguyu n'undi asindaga ubusa ntabwo ari kubivuga asindaga ubusa nasinda ubusa ku buryo wanzanira mu gakombe kawe nakubwiye ngo ishyura mbere wanga kwishyura none kugira ngo uhereze uwangaye ko nkuzi Ishura. Bagize ngo ni bwa bwemezi wese aka kantu wagashyiramo ndakabura wanywa ko nkuzi aka kantu bakagahaye uyu mugore mbaga ndi kumva nakumye mwisuhuriza mureke tube muze mwicare mwicarane hano bana ba mwicare urebye nta nubwo ndi kwicara cyane ngo ntinde urebye hari ibintu bari kunsaba impamvu narinjye niteguye wowe waba uri kugira nyine unabanguranya muramu wawe akuzaniye utuye nta kibazo wese kurya hano kari mu rugo amafaranga kuje kuyanyaka kare mbo nyine wumva muri sare hari ibintu bari kunsaba ngiye kongeranyaho n'andi njya kuyazana ubundi bihite birangira karame waje mu nzu kakubwira nta kibazo ubundi rero uriya mwana wa mama akundaga ibiryo cyakora uzi nkundaga ibiryo njye oya kaye kihorere umva nkubwire gatatu umva nkubwire ma umbabarire umpe amahoro y'250 gira vuba ntesha umutwe ndetse ndaranye ubutumwa ntabwo mu munsi si inshuti y'umuryango utambwire amagambo nta n'ibindi cana tugende kandi ndamugujije ndakubwiye ngo cana tugende tambuka kavu tugende nta kibazo turi buze kugaruka ma mana y'isi yewe itesha umutwe ryawe umva se wewe yemwe mundinde baze ryawe si wagireyo utararya mwe muri kugenda ndabasanga imbere singo cyangwa niba ko ka 200 wikomeza kuntesha muhereza we shora ariko ninywera n'ubundi uri umuhanya shawe uri umuhanya junywa. Ko wagira ngo iwanyu mugiraga impiri mu mufuka. Aba bagabo bakundaga amafaranga. Ariko kankwiriye. Ko ndaranye ubuto. Umutende mwa. Sinayiyishuriye. Umva gahunda iri. Uri kubona ko ibintu byacu byose birimo shagari. Shagari yabaye shagari. Uri kubona ko ibintu byose byagize. Akabari kajemo igitsina gore ku munsi wa mbere. Koko. Ibibaga byagize. Hanyuma ariko rero no kongeramo mwa. Uko byagendeka kose. Ejo. Kagezemo se barabyivugiraga ahubwo nzarara ahubwo reka nze gushire mu icupa. Ntaza kuyoberwa inzira yazanye. Reka nkuzurize sha. Kawanjyana. Ariko uyu mugabo ni umutindi. Reba akantu banywera. Ariko aka kantu uyu muntu afite urutoki kabisa. Atanze angazi utanze 1000 uri kubirebara. Simeo. Baramugarurira. Abaze nimba bagira n'amaroje none se ko nangiye gusubira. Amaroje. Ubundi wanyweye nuko. Abasore barahari. Murabe mwumva. Niko ye. Akaroje. Bashamwa bashadore ha Suzana wanje urahawe. Unatanacerewe ntagira ngo iki. Mukamana. Waretse nkakujana iwawe. None se uhamagara Mukamana akazana ni mumubwire ko nshaka kujya. Ngari mwe muryoherwe mwa. Nubundi mwemwe muri bato. Genda. Gera hirya mu icare ngo Simiyoni yari. Ndeka ariko nawe. Rwande kose. Mugwanira uruhande. Muzigwaniye. Ko mwaguze. Reba harambwiye ngo ugiraga amahane ngiyo ngo kamaze kuzungera kuko maze gucira. N'abakiriya bawe ndi kubona. Ikora bitangiye kuvuga ngo yankubita. Ndashaka. Genda uracurura. Naguhonda. Umuntu wa mbere inkoko niyo ngoma. Ndaranye ubutumwa. Soma. Oya mube murasoma. Soma. Oya musome. Oya soma. Mukama. Soma. Anda hano sha. Anda. Akakarengetse ba. Usoma asubiza muragura neza. Mukamana kari gutuma. Subizamo nyine utaragwa. Utabizi bishobora kutabimenya. Uryoshye. Ya. Abatabizi bishobora kutabimenya. Byagenze ute none? Waryoshe. Ibi bintu uko nabikumenyereyeho byagenze ute? None bajya bavuga ngo ugomba kunywa ugahumura nk'abapapa. Ukanywa ugahumura nk'abapapa. Uzi uko biryoha. Enda Suzana mugore wanjye. Simiyo. Enda. None wareka nki? Buretse manze nkubaze. Ibirayi mwabigurishije? Ibirayi byaje. Ibirayi. Ngo iki? Birayi zoga kabari byarangiye. Ndi kukubaza ibirayi wowe na ndaranye ubutumwa mwagiye kugurisha mwabigurishije cyangwa? Ego Zuza, uvuga ibirayi wabanza wasoma ukumva ukuntu ibirayi biryoha. Nako karutoki. Ibintu by'inzoga ko nabikuzeho koko. Urambwira yuko noneho wadukanya ari ibiki koko? Ari umurongo gwanditse muri bango bishwaga no kutabimenya. Naje nabona ari mbizi. Uzi uburyo kajya. Ubu nanjye imirimo yanjye yashimwe n'Uwiteka. Maze gushimwa n'Uwiteka nava karindwi kamwe. Basi se mbwira ibirayi wagiye kugurisha byabonye abakiriya cyangwa? Ibirayi n'abakiriya. Ibirayi n'abakiriya. Ibirayi n'abakiriya. Uzi ko n'akabari kajemo. N'akabari. Njyewe ndashaka kugira ngo unyumve neza. Mereza amafaranga wagurishije. Ariko reka baze nicare ndananiwe. Singo. Urabiye mugore mwiza. Mbwira vuba vuba hana amafaranga. Uzo kwicara no kumena amazi birugura he. Ndi kugusobanuza kandi unsobanurire. Mbwira hano washyize amafaranga wagurishije ibirayi. Amafaranga. Gira vuba se. Amafaranga n'ibirayi ndaranye ubutumwa n'akabare n'inzoga. Nibyo ngibyo nta bindi. Ndaranye ubutumwa aje gute mu rugo rwanjye? Ndaranye ubutumwa n'ibirayi. Ndaranye ubutumwa n'ibirayi n'akabare n'amafaranga y'ibirayi. Urumva? Simeon nta mikino mfitanye nawe. Oh nongeye kunkubita. Ibintu ndi kuvuga ntabwo ari ikinyarwanda. Inzoga nayirambitse. Nta niyo ndongera no kunywa na. Mereza hano amafaranga. Gira vuba. Amafaranga nayo. Gira vuba vuba ariko umereze amafaranga. Nsigaye ndi umuzungu, nsigaye nitwa Patoro, ngo nsigaye ndi umusirimu, nsigaye ndi umuzungu, nsigaye nitwa Patoro. Ngiyo nicaye neza n'umugore wanje banyita Patoro. Abo mugore n'umugabo akona bari kubara. Nsigaye ndi umuzungu, nsigaye nitwa Patoro, nsigaye ndi umuzungu, nsigaye ndi umusirimu, banyita Patoro. Nsigaye ndi umuzungu. Ni karibu tubahe urwangahe. Ni karibu. Ntago ari byo bitugenza. Mwiriwe. Gira vuba niko mubwiye. Amafaranga. Iya muje. Imifuka se ko numva yanacitse ahubwo. Nanga ari imifuka. Kote rwawe wagira ngo rurara mu ntuza mu bikogororo. Amafaranga wamereje amafaranga koko. Simeon wambabarira ukamereza amafaranga wagiye kugurisha ibirayi. Mereza amafaranga. Mereza amafaranga cyangwa umereza ibirayi wavanye hano muri uru rugo. Gira vuba. No, amafaranga ndaranye ubutumwa. Amafaranga ndaranye ubutumwa. Simeon ko ndi kukubaza amafaranga ndi kukubaza ndaranye ubutumwa. Ndaranye ubutumwa twajyanyeyo. Mana yanjye koko mana kuko bigenze gute? Simeon mereza amafaranga cyangwa umereza ibirayi wakuye hano. Nyine ndaranye ubutumwa twajyanyeyo ku soko. Ibirayi. Sobanurira numve. Ibirayi shyira hasi. Kujanduza. Ibirayi baduha amafaranga. Ndaranye ubutumwa yayafashe. Ngo iki? Ndaranye ubutumwa yayafashe. Ngo iki? Ndaranye ubutumwa yayafashe. Wowe uri ikigoryi yaje yakura mu mufuka wawe. Oya. Nsobanura ukuntu ndaranye ubutumwa yafashe amafaranga yanjye. Gira vuba. Ariko nje. Gira vuba Simeon. Nta mikino ihari izo nzoga naguhondagura ziragushiramo. Gira vuba unsobanurire mbyumve neza. Ndaranye ubutumwa. Ndaranye ubutumwa. Ariko mana koko mana koko. Natutongera kunkubita. Ndaranye ubutumwa yayafashe aravuga ngo yamuhereze. Urangije ujya kwidoga n'ibi bintu. Nakutagize nayo ngurumva habaye umugabo muzima. Mbereza amafaranga yanjye. Mereza amafaranga yanjye cyangwa umereza ibirayi byanjye. Ndaranye ubutumwa twayanye. Umaze kujyana aravuga ngo amafaranga ngo nyamuguze. Maze kuyamuguza ashingamo akabare agiye kwiteza imbere. Ariko ngo ejo inkoko niyo ngoma mu gitondo. Reka nkubwire Simeon. Si wavuye hano uri umwe. Ndaranye ubutumwa mwaje guhurira he? Ni gute utinyuka ugafata amafaranga yanjye ukayahereza uriya muteka mutwe w'igisambo ngo ajye gushinga akabari? Namugujije nanamuhaye. Tugende vuba. Tugende ujya kumwaka amafaranga yanjye. Genda. Inzoga yanjye. Tugende. Mama, ma. Icyo ngusabye gira vuba umubwire. Gambe ndakunyica. Byagenze bite se kandi? Nagusobanurira mubwire ibyo imishinga yanyu mufitanye. Ampereze ibyanjye ngende. Nta soni. Uko ndi kubabaza ngo mbakiriza akagwa karare kameze neza ubwo uragira ngo ngire bya bindi byari ibya Marisa. Marisa na Sheri ndakukora bari kugambaza. Mereza amafaranga yanjye. Iki gikecuru mereza amafaranga yanjye. Akoze ibi bintu ndamenya ari ibikira. Ntwese uyu muntu ari kunsaka nakoze. Gambe njewe kumwe. Shira hano vuba. Shira hano. Hari amafaranga uri kumbona na mfite. Arayafite. Ngaga. Nagaza. Umva nkubwire rero ntaranye ubutumwa. Urugo rwanjye ntabwo ruhahira urugo rwawe. Urumva neza. Mva imbere vuba gikecuru. Ngaho ndebera nk'ukuntu ncika imyenda. Ndaranye ubutumwa arayajyanye tukajya. Mpagwa amafaranga g'abandi nawe udatuma abantu banca inyama. Mama. Wiza kwiriza mpereza ibyanjye vuba. Nyine umva nkubwire reka tworoshe ibibazo birangiye. Umva nawe mukobwa mu kugira ngo ibintu bi namwe mureka kontakuriza mwampata. Mumbagurukire mu kabari mugende. Urareba ibintu munkoreye. Ma urareba ibintu munkoreye. Mariza atamfurika. Nyine umva nkubwire. Mfite akagwa ndacuruza mu gitondo ndahita mbaho nsubiza n'amafaranga gawe. Ugeze rya ndarara ngaguha. Amafaranga gawe nyine ndarara ngaguha. Mukamana urancumbikira ngo Mariza atankoramo ibiryo by'inkoko. Washakisha ukanaguzaguza koko. Nyine reka nkubwire. Amafaranga gawe nge ntegereje ko ncuruza kari akagwa ka mu gitondo ningacuruza ndahita ngusubiza amafaranga gawe. Sinonsebeje mu bakwe. Umva buretse. Hano ucuruza urwa hari urwagwa. Rurahari. Okay, rurahagana mu nzu. Musingurira hari amafaranga garaga Mariza bazakodesha sare na Sheruzi uko bafite ubukwe. None ngo kuri sare 3000 nibyo bari baraza gukodeshamo none. Ndarujyanye nanjye nzarwakiriza cyangwa se nzarwakiriza aba. Tanga amafaranga rero. Ma, none se ndakubwiye ngo cano tuzamuke. Umva. Haguruka se nye. Udatsimbuka. Umva se umva ibiki. Wambabarira mama. Ubabarira ibiki. None se ko murujanye tuzacuruza. Gahambirwa wangegeraho.